Tubaze kuri YouTube channel ya mbere mu Rwanda, ijeho umukobwa w'umuhanga mugiye kumva muri iyi minsi mukamufeelinga. Muri gushootinga duceceke. Uyu mukobwa muje kumwumva, abanza basuhuze. Hi guys, nitwa Diane, ndi umukinnyi wa filime, nubwo ndi kuzamuka, ntabwo ariko ntabwo byari bakunda neza, byakunda ari mwebwe mushyigikiye, abantu bari mu gihugu cy'u Rwanda, aba diaspora bari hanze y'igihugu, mwamfasha mukanshyigikira. Aba diaspora mumukunde, sibyo? Dore umukobwa wagira ngo ni mwiza, isiga amavuta ahenze, urumva anaseka ngo neza, ntabwo ari byo ubivuze. Seka se bare do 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 do, dore sha, dore do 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 do, dore asanze umugabo we. Ari basanzwe. Nari nibeshye, mu mbabarire. Bose suhuza abantu. Bari kuri set, ni boss wanjye. Peace and love. Usobanure ngo ukuntu wabonye aba bakobwa beza da, ngo abandi barababuze. Aba bakobwa rero, Wabatoye he? Wabakuye? Abakobwa nasanze bazi icyo bashaka, ubwo sinzi iyo ba Killaman bareba. Ubundi Oya. bakwita daddy gute? Komeza ubivuge, barabakwambura. Bakwita daddy gute utarareba ababari? None Ubaha akazi niba bajye ku bamenya ko mafaranga. bazabagutwara, umenye ko bari abakoze Oya, ikofi. Ese njye nakwanga ko babaha amafaranga? Erega icyo gukereya impano nicyo bivuga. Ahubwo muri make we bazakuzirikane, bakwibuke ko ari wowe wabakereye, wabakoze. Abadiaspora babe bari kubibona, ahubwo batumenemo amafaranga. Yego ko dore umukobwa da. Wamubonye? Murambona. Aha ni kuri set rero, ubwo ngubwo naberekaga uko tumeze ubundi. Video hano ni nziza cyane, ndaje kwereka rero. And uyu nawe ni umusambanyi wacu, sambanyi ruharwa.